Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze bakunzi bakeneye gusobanukirwa. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe akaga gaterwa no kudakoresha umubiri. Ubusanzwe abantu benshi ntabwo basobanukiwe n'imvugo kumererwa neza. Bamwe bati uwahora yiyicariye hamwe akarya akaryama yaba afite amahirwe, ariko sibyo, uko ni ukwishuka bikabije. Uyu mubiri wacu ugizwe kandi wubakwa kandi ukanasanwa n'umuvuduko w'amaraso utembera mu mitsi iyo bita artere no mu dutsi duto. Ayo maraso rero iyo yihuta ku rugero rwiza kandi rukenewe, akaba afite intungamubiri zihagije, ashobora kurangiza amakene yose y'umubiri. Mu birebana rero n'umuvuduko w'amaraso, hakenewe umubiri ukora imyitozo n'ibyo kurya bifite ibivumbikisho n'intekerezo nziza. Dore akamaro ko gukora imyitozo ngororamubiri. Imyitozo ikorewe ahantu heza hari umwuka mwiza bituma umwuka mwiza ugera mu bwonko, kandi ubwonko kugira ngo butere imbere bukeneye ubujijuke n'imirimo y'amaboko. Iyo umubiri rero ukora imyitozo, amaraso yinjira neza mu bwonko n'umwuka mwiza wa oxygene, kandi ayo maraso akagera mu bwonko afite intungamubiri zihagije. Umubiri ukeneye imirimo y'umubiri n'iy'intekerezo. Iyo umubiri udakoze neza imyitozo ikwiriye, kuva mu bwana kugera mu bukuru, indwara zidahuje amazina n'uburibwe zishobora gufata impagarike y'umuntu. Zimwe muri izo ni izi zikurikira. Iya mbere ni osteoporose, ni indwara y'amagufa. Umubiri udakora imyitozo ihagije ushobora kurwara indwara zo mu magufa. Ibimenyetso biyiranga ni uburibwe bukabije bwo mu magufa n'umuriro mwinshi wihinduranya buri kanya. Amaraso yibumbira hamwe bikagaragazwa no gutonekara k'umubiri bitewe no kwirundanya kw'amaraso yananiwe gusubira mu murimo wayo. Gukengerana k'umubiri n'umuriro w'ikirenga mu ngingo z'ihuriro ry'amagufa. Uruhu rugahinduka ukundi, kandi hakabaho ibibyimba bibunga mu mubiri. Kubyimba no guhina amarara kw'amagufa, uko kubyimba gukurikirwa no kuvamo kw'amashyira. Indwara ya kabiri niyo bita atrophie musculaire, kunyunyuka kw'imihore. Iyo umubiri ubuze intungamubiri ushobora kunyunyuka inyama zinyuranye nk'umwijima, impyiko, ubwonko, amagufa, imisokoro yo mu magufa, noneho bikagabanuka. Kugabanuka kw'imitsi y'amaso bigatera ubuhumyi. Iyo umubiri utaye ubunini bwawugenewe cyangwa ukazimiza ibiro byawo, habaho uburibwe bunyuranye butagira isuzumiro. Indwara ya gatatu yitwa perte de flexibilité, kunanirwa guhina ingingo cyangwa wahina ugahina ubabara. Naho indwara ya kane yitwa dégénérescence cardiovasculaire, ni ukwangirika k'udutsi duto tw'umutima. Hariho uburyo bwinshi bwo kwangirika. Umuntu ashobora kwangirika abitewe n'impamvu nyinshi zikurikira. Hari ukurwara igihe kirekire utagira icyo ukora bikaba byakwangiriza amagufa yawe. Hari ukugira kanseri ishobora kumunga amagufa. Hari ukunywa inzoga cyane bishobora kumunga amagufa yawe. Hari ukurwara malariya y'igihe kirekire bikazagera ku magufa. Hari indwara z'ibyuririzi, hari igituntu, indwara zo mu ntekerezo n'izo gutekereza ubukene, kuvuga bikuruhije, guhekenya amenyo nijoro usinziriye, kugarura ibyo kurya mu kanwa no gukunda kuruka, gutinda kujya mu mihango y'abakobwa kandi igihe cy'imyaka cyarageze, igihe abahungu batinda kugaragaza ibimenyetso bya kigabo nko kuniga ijwi, kugira ubwanwa, ndetse n'imyanya yabo ikaba mito. Ikindi kiranga kononekara ni ukubaho udakeneye imibonano y'abashakanye, ndetse hakabaho no kutareba neza iyo bita myope, hakabaho no kutaryoherwa manque d'appétit, gahunda mibi mu myanya ibyara, kudahumurirwa, kwihagarika bigoranye n'ubugumba. Iyo kwangirika kugeze mu bwonko hariho byinshi bigaragara. Imyifatire mibi itera nyirayo kugawa, impagarike n'ubwenge bikora nabi, ubugoryi n'ubutandame, kugira imibereho idahanwa, guhakana ibyo wakoze no guhisha imigambi yawe kandi aho ibikorwa byayigaragaje. Rero mureke dukoresha imibiri yacu. Ibi mushobora kubisanga mu gitabo cyitwa Inama ku barezi, ababyeyi n'abanyeshuri, kandi iki gitabo kivuga ko imyitozo ngororamubiri myiza ari itanga umusaruro. Ubwo ni nk'abashobora gukora imirimo, ni nko kwasa inkwi, kuzana amazi, guhinga no gukora indi mirimo ishobora kugirira umuntu akamaro kandi ikazana umusaruro. Ngaho mwese mugira imyumvire myiza.